Take kabisa Triple Sports Arena ni Euro preview yo. Uratumanura muri rero se. Ubu tujye guhita twatakira kabisa. Twanzike twanzike ariko manze mubwiye abantu ari kudureba hariya mugira ubutumwa mu bagena mbere ko twanzika abantu. Gahunda noneho twaje tuje. Noneho tugiye kuba kubita ibintu bya danje. Turaza no kujya tubazanira abatumirwa mu minsi iri imbere. So kandi bakomeza no gukora subscribe. Dore bari kutureba mubabwire bana, mubabwire mubareba. Mubabwire babareba na kwe. Mubabwire babareba bari kutureba. Tutasige nababwiye ariko tutase nababwiye. Iba hano, iba hano. So mukore kuri ako ka ako ka tumaze iminsi tutaboneka neza turi gutegura imizigo noneho y'imiriro ako ariho na boro hasi uko mukore subscribe mukomeza no kujya ku biganiro byo hasi murebe icyo bita umwongereza kuri subscribe n'ubundi ntibisaba amafaranga umwongereza bimeze bite ni gute yisanze aha hantu biratwankuraje gukomeza gukora byinshi nka byo kabisa umwongereza akomeje gutungurana ubwo umunsi ari ikiganiro cy'abongereza ariho na Brazil na ikindi kibazo kibazwa ese ari yahuye kubona na Spain cyangwa ubwongereza ibyo tugiye kwibaza byishyane tugiye kuba tugarukaho kabisa ka tugeze ku ruhande ibyo ngibyo ni Bresso ni Senior ndetse na Fred tugiye kuba twinjira muri ako we nta gatazirano ugira niko tugiye gatazirano ariko buri mbatizo nakakira ndaza kuzakagushakira ndame nkatekereza ka bien ngaza kuzakagushakira kaba abacambuzi kaba polo namwe n'umucambuzi utagira gatazira kabisa mukanya ari gukomoje avuga ati nyuma y'ukwezi kose twicaye imbere y'ama screen tureba bamwe barababara abandi barishima uwo muri mwe mwicanga uhari uwishimiye amakipe ageze finalis Samara ngara deso yo ikipe nishimiye yo Spain kose buraje nanubwo nyine fana Spain cyane te nuko buraje singonda be Spain urumba muri ara bara system bya atari greatest kurusha abatariani abatariani bose ni bamwe buraje kujya bunese muri Spain hari umwira buri kibonamo nahira habari usibye wena nka Yamari Yamari nayo kubera impano yidasanzwe barameneyemo nawe ni igihe kigira cyane abana bazamugenera ariko ubundi bara ntago babakunda naba Espanyol naba France simba kuna kuko nabakoroni bakuru nani nkubajije aho ero igeze finali nyine uri mu bababaye nimba wababaye kera ugera uri yakira marira arashira cyangwa byari kunshimisha nk'umufana wa Portugal igera finali ariko muri izi nabongereza ntacyo bantwaye gusa bitewe n'ukuntu Espagne yateye umupira mwiza igarukira hafi byari kwa bibabasha bitewe na performance yayo guhera mu matsinda yagitsinda ikava mu matsinda idatsinzwe umukino n'umwe mu byukuri ikaba ikagenda izamuka ikina ikagenda n'imikino yagitsinda wabonaga ko yameritaga iyo ntsinzi ntabwo ari abo bafaransa tuvuga cyangwa abongereza usanga bazamukiye kuri penaliti byagenze gute ariko mu byukuri ukabona umuespanyol azamutse atsinda yikinnye umupira mwiza yarushije adiveriseri akavuga uti mu byukuri reka umupira ube appreciated byibuze aba Espanyol bagira ikintu babona abenshi baramutse banatwaye igikombe yabishimishije bari abana bakoze akazi ari kuvuga kuri side ya Spain Spain avuga kuri side ya Spain abenshi ari kubikomoza avuga ati Spain ni umwe mu makipe y'ubwa atweretse umupira mwiza muri ero ariko bakavuga ati ko yaratsinze abadage bari mu rugo umupira mwiza urimo nibitego ongereho ako kantu umupira mwiza urimo nibitego bikaba rero ikinyuranyo cyangwa se byagera kongereza bigacira bakavuga ati igipira ni icyumba ati umupira si mwiza cyane ntabwo bigeze batera umupira mwiza ibitego byararumbye sibye nk'ejo wundi tubona bakubita abaholandi bibiri kimwe ariko ubona ko ugereranyije n'abandi bagiye bahura ikinyuranyo hagati y'abaholandi sibye ko abaholandi badutunguye no kugera kimwe cya kabiri wabonaga kisa nk'aho hagati y'ubwongereza n'abaholandi harimo ikinyuranyo kinini ariko nyine abaholandi bakoze nka ekipe nkuru n'akabongereza kandi urumva abongereza nabo birababaje kuko bavugwa ko buriya kiriya gikombe ntibaragitwara niba nibuka neza ese buriya ari abongereza n'abaholandi yaba ekipe nkuru ni muri rino rusanwa nyine abaholandi abaholandi ni ekipe muri mu myaka cyangwa mu bigwi n'amateka tuvuze mu bigwi n'amateka cyangwa si mu bigwi mu myaka y'abongereza si batoya buriya Ko afite talent ariko
amakipe yombi ari jene abakunaga ari benshi ariko mu bijyanye n'ibigo n'amateka umuhorandi ashobora kuza hejuru muri rero umuhorandi yaza hejuru y'umwongereza hanyuma twajya kuri ku rwego rw'isi mu mateka no umupira w'amaguru muri rusange ubona ikipe y'abongereza isa nkaho hari iyo nini isa nkaho hari nshya abahorandi nini oya nini mu rero buriya baryanye inyuma y'umunyesipanyoro n'umudage ku bikombe byinshi umuhorandi buriya umuhorandi ari hejuru cyane ngaya ngo korero deni duhite twirukanka sasa ubikomojeho n'ubundi abubongereza warugarutse ariko imyaka imaze kuba 50 nta gikombe na kimwe baratwara twavuga kinini cyangwa se major trophy iyo nayo ni inyota ishobora kuba pushinga rero iyo twinjiye ku mafinali nk'aya ngaya ushobora kuba wakinye umupira mwiza undi yakinye mubi ariko akenshi aba ari 50-50 reka duhere ku ruhande rw'abongereza deni nabo twari duhereyeho nizeye mpamvu zatuma abongereza batsinda ubwo tugiye guhera ku mwongereza ubwo gusahita atwinjiza kuri abo bongereza hari impamvu uri kubona zatuma abongereza batsindira kuri finali iki gikombe bakaba bagitora nyuma y'imyaka 50 so impamvu yatuma batsinda yaba ari iyo myaka 50 yaba ari iyo myaka 50 indi mpamvu ikaza kuba ari Southgate umaze imyaka 8 ari mu bwongereza ariko akaba nta kintu ibyo yitezweho kenshi bikaba byaragiye biba na desevoir ya desevoir cyane deni abongereza cyanyine cyabankuraje cyane kuba bagira finali kuba bafite n'inyota yo kuba batwara igikombe nyuma y'imyaka 50 Southgate imyaka 8 amaranye nabo byibura ari cyo yakora twibukiranya ko n'ubundi ribo bari bagarukiye kuri finali rero yaherukaga ubwo bahuraga n'ikipe y'igihugu y'abataliyani bitwara neza abataliyani baragitwara ubwo ngubwo mito njyana n'ubundi kuri deni nizeye mpamvu uri kubona abongereza twabaha amahirwe muri yero iyi finali hari icyo bakora wenda kubaha amahirwe ni kimwe no kuba wenda hari impamvu zishobora gutuma batwara iki gikombe cyane cyane ku ruhande rwabo ni ikindi abongereza rero bashobora gutwara iki gikombe bishingiye ku mpamvu wenda ndi bucemo muri make iya mbere hari kuba niba nibuka neza bashobora kuba kino gikombe bataragitwara bataratwara yero batwaye icyisi batwaye ibikombe bitandukanye ariko yero nta na rimwe barayitwara ikibazo igishize bageze finali ikipe y'igihugu y'abataliyani irabatsinda kandi mu by'ukuri n'ubundi aribo bahabwaga amahirwe ikindi cya gatatu hari umutoza Gareth Southgate uri kuri iyo pressure imyaka amaze muri ekipe y'igihugu nta gikombe ndetse abongereza bamwe n'ibitangazamakuru bitandukanye yaba izo bita za talk sport aho abanyamakuru bamwe bagenda bavuga ko he's an average coach cyangwa se Southgate ni umutoza abongereza benshi batemera yego ni umutoza abongereza benshi batemera yego ni ukuvuga usibye kuba iyo nayo n'indi mpamvu ku mutoza iyo pressure ariho igihe amaze ndetse hari n'ibinyamakuru bigenda bikibazo bite ese kwaba ariko kurangira kw'ikiragano cya Gareth Southgate mu Bwongereza igihe ntacyo yaba akoze iyo pressure y'Ubwongereza muri rusange kuba bafite ekipe nziza bamaranye imyaka myinshi ariko nta gikombe ubwo ni impamvu nk'izo navuga nkeya zipusa Abongereza kandi ubona ko mu by'ukuri bagenda bakurira mu irushanwa kandi bakagira irema zitandukanye zishobora gukora ikinyuranye babongereza ubona bashobora gukuramo umukinnyi umwe bagashyiramo undi agakora ikinyuranye nibyo twabonye ejo bundi Ollie Watkins atsinda igitego cya kabiri akaba karifiya kuri finali nimba ubwo n'abatwumvishije babikurikiranye neza mu bintu mugarutseho hari byinshi muhurije uravuga ati Southgate na gusa yarabikomeje uravuga ati nyuma y'imyaka 8 iyo ni fact ya mbere fact impamvu zenda gusa zenda gusa gusa impamvu avuze n'izuvuze zenda gusa sirajwi kabi ukavuga ati nyuma y'imyaka 50 ni impamvu yo kuba bakongera bagatwara igikombe dore ko icyo bafite kimwe rukumbi gikura ari igikombe cy'isero ntayo bagira unagaruka ku kintu cya Swede gusa ntabwo bari bukine bonyine barakinana na Espagne twabonye hari ikiri gukora guhangamura ikipe yakiri irushanwa nk'Ubudage twabonaga bari batangiye neza Espagne yo kuki yatwara iki gikombe ubundi Espagne ahubwo kumbaza ngo kuki yatwara iki gikombe ikibazo nahita nyine nkavuga ati ahubwo kuki tatwara iki gikombe kuki tatwara iki gikombe ubwo impamvu sasa yo gutwara igikombe ubwo ni izihe so impamvu rero z'uko yatwara ishobora gutwara igikombe cya Euro cy'uyu mwaka
First of all, Espagne ni ekipe yaje idahabwa amahirwe. Nyine yari ekipe ishobora guhabwa amahirwe nka ekipe ifite ibigwi muri iki gikombe, kandi na ekipe ifite amatala. Ariko mu by'ukuri mu ma ekipe yahabwaga amahirwe azi imbere nk'ama ekipe atatu na Espagne ari kuzamo. So rero ikintu cyayihama cyayishyira kuri nyine ku ekipe cyakongera amahirwe no kongera amahirwe cyangwa impamvu zatuma ishobora gutwara igikombe. Mbere na mbere ekipe ya Espagne imikino yose imaze gukina kuva yaza muri Elo yose yarayitsinze yose. Ni ibintu byari bibayeho bwa mbere mu mateka ya Elo kuva yatangira gukina. Espagne usibye umukino bagiye muri extra time w'Abadage indi mikino yose bayitsindaga ikiri mu minota 90 cyane rwose. So ni ekipe yari convainc mu gihe Abongereza bo bashobora kuba barajya muri extra time inshuro ebyiri. So kandi Espagne ikindi cyiza cyayo ifite yagiye inatsinda ibitego. So uribaza yo kuba yaratsinze ibitego bingana, ifite ibitego 13 mu ishoro ryose, Abongereza bafite ibitego 7, urumva ko ari hafi kuba kuba kabiri, difference nini cyane. So ikaba yaratsinze iyo mikino yayo yose kandi convainc, icyo ngicyo kirahereza amahirwe n'ubushake bwinshi kuba yatwara Elo y'uyu mwaka. Dennis bwo nawe mu kanya rubikomoje n'ubundi turakomeza tugenda tubihererekanya, uri kubona nize mpamvu ushobora kuvuga ati uyu munyespanyoro impamvu zo gutuma atwara Elo nize impamvu z'umunyespanyoro kuba yatwara Elo. Twarebye ababongereza dusanga wenda usibye inyota y'igikombe, ariko abanyespanyoro bo bafite ibikombe bitatu bya Elo batandukanye cyane n'abongereza, ariko badaheruka nabo. Abanyespanyoro twareba current form wenda tuvuye mu by'amateka cyane, tukabona ni ekipe muri iki gihe ifite ekipe ibanzamo y'abajene bakiri batoya bafite umwuka. Urebe imikino yabo ugasanga guhera ku munota wa mbere kugeza ku munota wa 90 ntibananirwa. Urumva ni ekipe ifite abakinnyi bashobora kugumana baro. Ni ekipe ifite abakinnyi, ni ekipe ikina ifite ukuntu ikina ku buryo ishaka ama space. Abayibonye babonye ukuntu igenda ikina rimwe na rimwe igasubira inyuma, uburyo waba wayidefanzemo bwose igasubira inyuma ikagushakamo ama space ntumenye igihe yagereye imbere y'izamu. Umutoza Luis de la Fuente wa Spain ni umutoza ubona asa nk'umuhanga. Asa cyane umuhanga. Ni umuhanga mu by'ukuri. Wena ntabwo ari ibintu nakomfirimye ko njye mubonye muri iri rushanwa. Ntabwo ari ibintu nakomfirima, ariko tekinike ze na takitike, uburyo agenda yidebriya, kuvuga ngo umukinnyi nka Carvajal abonye umutuku nta kinnye match kurikiye ushyizemo Jesus Navas, akinnye umupira kuri wa rwego ari umusaza ku mugani wabo twarebanaga umupira uwo bita Carvajal. Mu by'ukuri navuga ko hari kuba bafite imikinire myiza, ari kuba bafite abo bajene bakina umupira batananirwa. Bwongereza n'ubwo bwa Tevanda bikagera ku munota wa nyuma mwagiye no muri extra time. Spain nyuma y'umukino w'Abadage itsinda ikipe y'Abadage muri extra time yatweretse ko yagutsinda igihe icyo ari cyo cyose, kandi yatweretse ko ari ikipe ishobora gutsinda ibitego ugereranyije n'Abongereza, kuko yahereye ku mukino wa mbere itsinda. Ndibuka ikipe ya mbere nyungu yatsinze nari bitatu ku busa. Espanya batsinye Georgia 4 kuri kimwe. Croatia umukino wa mbere. Sure. Umukino wa kabiri nyungu wari Abateriyani wayikubita kimwe ku busa. Buriya nubwo ari ikipe itagira defense nziza, ariko bitewe n'ukuntu baba badominye bagumana baro umwanya munini, kuyibonamo igitego nabyo biragora. Ibyo mu mukino turagenda tubijyamo gake gato, nashaka kubanza ukaba impamvu ubwo nawe ari kudukurikirana mu comment section n'uruganiriro. Ku ruhande muri kubona ari izihe mpamvu za Espagne cyangwa se Abongereza mubona zatwara ibikombe? Cyane cyane nabo bana navuze bakiri bato, kuko ekipe hafi ya yose baracyari bato. Muri make Suwadi yayo team bafite teamwork iri hejuru, kandi bafite iyo nyota yo gutwara icyo gikombe. Kaba kizi ni bakeye, uvuga ngo niba Lamine Yamal afite imyaka 16 akamubona ageze finali, aratekereza ko mu by'ukuri atwaye Elo ye ku myaka ye. Hari izina rye yaba ryandikishije yanditse ku rukuta mu gihugu cya Espagne. Ubwo ngubwo twari turi kugaruka ko nabandi ko Williams
ugari nako ibyo byose kwabikomoza gato tuvuga kuko turi kubona amakipe se nize mpamvu ubona Espagne cyangwa Bwongereza bagitwara binzane kwije kibazo niye ekipe koko igikwiriye kurushinda gusa ekipe igikwiriye so bavuga ko amakipe yose agikwiriye kuko ageze finale kuko ntabwo apfa kugera finale n'ubwo Bwongereza butagiye bukomvenka ariko ntabwo bavuga ko batagikwiriye ariko amahirwe menshi ushaka kuyashyira kuri Spain kuko niyo nyine Spain yakinnye match nziza yahuye na amakipe akomeye yagize test mu rugendo yashokaga yahabwaga amahirwe nkane yose ushaka gusanga barahuye bihabanye n'iby'abongereza baba ko test bahuye seri na kuvuga ubu Swiss n'Ubutaliyani ntago zari ku level Ubutaliyani afite ko sibahuriye mu matsinda Bawe matsinda. Uri kuvuga bawe ubutaliyani? Ubutaliyani bwa kwene Spain. Eh muri kimwe cyakaye. So ubwo rero navuga ko Spain niyo yagakwiye kuba ukurikije uko bitwa. Uri kubona ari iributa ruri iki gikombe. Huh? Uri kubona ari ihabwa amahirwe yo guterura iki gikombe. Ubwo navyo turagenda tubigarukaho ku mpamvu ni ikiganiro kiriwe gifunguye cyane. Nabwe nabo dukurikiye muri comment section n'uruganiriro harafunguye. Namwe mwandike muko mubyumva ariko mwibuka gusubscribing. Dennis. Wowe kuri aya makipe abiri tugarutse ku mpamvu turi kubona koko n'icyo bashoboye niho uri kubona yagiterwa kuri iki cyumweru twe tumaze kugaruka ku mpamvu tubona ekipe imwe igikeneye yego niyo noneho uri kubona ku mpamvu uvuga ati nihihi igikeneye kurusha indi nihihi igikwiriye igikwiye nicyo kibazo kuri je nanashingira no kuyihabwa amahirwe kugeza ubu kubakurikirana umupira w'amaguru cyane ntekereza ko ku kigero naho ze mbona ibintu ngo ni opta ward buranga icyuma by'abazungu opta analysis amahirwe ngo ku kigero cya 60% biraha Espagne ariko usibye nibyo no kubakurikirana umupira w'amaguru tugendeye no kuri statistique uburyo twagiye tuvuga tubiciyemo muri macyo uburyo ikipe zagiye zitwara mu mikino itambutse igikombe kimaze ukwezi kose kuko ejo ndi ku cyumweru kuri 14 kwezi kuzaba gushize muri urwo rugendo rwose twabonye ko Espagne yitwaye neza kurusha Bongereza kuri gihe rero dushingiye kuri ibyo tugashingira no kwihabwa amahirwe navuga ko Espagne bijyanye n'umupira yakinnye niyo mu by'ukuri gikwiye ariko noneho byagera kuvuga ngo niyi ubundi yakabaye igitwara mu buryo bwaba feya yavuga ko ari Abongereza tubishingiye kuki nshingiye kuba Abongereza iyo myaka yose twavuze guhera muri 86 bigera mu myaka hafi 30 ningahe niba batwaye igikombe cy'isi nta yindi major trophy nka ikipe y'igihugu irongera gutwara usibye igikombe cy'isi yatwaye muri 86 kandi ubu ni nk'igihugu gikomeye mu mupira w'amaguru wo bitaga Rineka niyo wavuze mu ijoro ryashize abwira BBC niyo wavuze ati Abongereza baramutse batwaye ero nka kimwe mu bikombe bikomeye ku mugabane w'Uburayi mu ikipe z'igihugu byaba ari ikintu cy'ingenzi cyane ari ikintu cy'ingenzi cyane ku ikipe ku gihugu gikomeye nk'Abongereza mu mupira w'amaguru ari ikintu gikomeye cyane ku mutoza Gareth Southgate ku myaka amaze mu ikipe y'igihugu ashinzwe kukuba adatanga umusaruro ugereranyije n'ibyo ahabwa ubwo ndavuga abakinnyi n'ibindi byinshi bitandukanye cyangwa si ibyo afite ndavuga abakinnyi nabo maze imyaka myinshi bakina ikipe y'igihugu y'Abongereza yigira abakinnyi benshi abo bita ba Lampard abo bita ba cyane hagati mu kibuga ba Gerrard no mu defenseri wakiniraga Chelsea John Terry abo bita ba ne uyu mu defenseri Rio Ferdinand abo bose n'abakinnyi bakomeye Abongereza bagiye bagira ba Wayne Rooney ibyo biragano byose bikagenda birangira mu byukuri ubona ko ikipe y'Ubwongereza ntacyo yabuze yagize abakinnyi bakomeye ariko isa nk'ifite umuvumo ntabwo ishobora gutwara igikombe kabisa ayo muvumo ntabwo waba wavuyeho ko amaze iminsi batsinda mu by'ukuri waba hari ibintu bita ngo gitura umuvumo ntiwagiye ya birashoboka ariko kuba watsindira ku gicero ukagera finali twavuze ko n'ubushize kuri finali yari ishize watsindwa n'abataliyani nabwo bageze finali gukuraho karande rero ugureho karande batware igikombe niba gitwara warabakoze yandi ngo banyarwanda bango ni nko kwimwakura turi yari yene wo bivuze urumva
ba turebe ko abongereza mu by'ukuri byiboze imyaka ikurikiyeho hari nibindi biragano byazaho byashingira kuri yo performance ya barumuna bayo bagakomerezaho nkuko tuyize nkuko tuzu ubwongereza nk'ikipe nk'igihugu kigira champion ikomeye ngire na ekipe y'igihugu ikomeye iyo champion nabo ibafashe apana gufasha abantu bo hanze bakaza bakabona amakazi ariko mu by'ukuri ikipe y'igihugu yabo nta kintu igeraho gifatika mu by'ukuri byaba bibaye ubutabera kuko Espagne naho igeze twavuga ngo mu by'ukuri yarateye pe ubu igisaha Espagne itsinzwe finale ntabwo twayi blaming ibyo turabigeraho mu kanya oberetse turabigeraho mu kanya kadukomeze gutya abatoza babiri bombi bagiye guhura ni abatoza n'undi bagiye banyura mu masisiteme y'abato y'ibihugu byombi na bene gihugu de la fuente ndetse na Southgate muri uyu mukino twongeye kugarukaho kuri ibyo bintu dutangiye gukomozaho ni izihe ntege nke buri kipe ize exploita mu yindi kugira ngo irebe ko yayitsinda mpereye kuri gusa ubwo urambwira kuko numvise abanyesipanyoro babahaye amahirwe ubwo ni izihe ntege nke abo bongereza noneho bakora mu banyesipanyoro cyangwa se baprofita mu banyesipanyoro dore ari ikipe twagiye tubona yinjizwa mu mikino hafi myinshi cyiza ni ibihe byuho Espagne yabifite yacamo abongereza bakaba profita abongereza bakaba ari bo baprofita Spain so ngira ngo usibye kuba Spain idafite defense igize arya Carvajal aragaruka Carvajal yaba yagarutse finale so naza so ngira ngo Espagne ikintu cyonyine cyatuma abongereza bagira bashaka guperforminga neza kuyirusha kugira ngo nyine bitwe neza shuri kuba batwara igikombe icya mbere cyo abongereza nuko bahindura imikino kandi ntabwo bizabaho kuko imikino bose bakinnye ntabwo bigeze bakoresha impande kandi impande za Spain uruhande rw'iburyo nyine na Carvajal nimba zaba yagarutse iyo bari gukina gutyo iyo bari gukina nyine uriya mupira umukino wabo wegeranye aba Espanyolo n'ubundi ntabwo batandukana still bakina begeranye inyuma gutyo hanyuma babana ya Mari na Nico Williams niwe washobora kuzamura imipira ku mpande ni Spain ishobora gukina tic tac ariko aba yakina na contre attack bigendeye ku mpande zabo zihuta bakaba bafite umukinnyi nka Fabian Ruiz ngera nanunguye ntabwo nabonetse ko akina kuri cyane umutekinisiyo nk'ipe ya PSG waje ava muri Napoli akazamo Rodri niza tudashidikanyaho twese bashobora guhatanira Ballon d'Or naramukaye twe neza kuri no muri no ero ubwiza mpamvu naziraza kuzigarukaho kandi na FA ni iramani yabatsinze karaka FA Cup sinyabaza no kwitwa rero byari kuba ari yari kuba afite imibare mu kugeza finali yonyine ahubwo kuba yagitwa so iyo Mediane rero harimo uwo bita Olmo Daniel Olmo mu ikipe ya Leipzig afite asiste ebyiri so far afite asiste ebyiri afite ibitego bitatu afite ibitego bitatu I think afite ibitego bitatu match yakinnye niyo yatanze asiste y'abadage atsinda n'igitego n'ejo bundi akina atsinda igitego kigira igitego cyiza cyane cyiza so abongereza rero Mediane yongera ngo Mainari buze kugarukamo kudomina Mediane ya Espagne byo biragoye nura mukino wegeranye mu gihe ubwongereza bwa bashaka guprofita kuza guca ku mpande bafite abantu bakanira nabyo biragoye nyine guca kuma nicyo kintu ashobora guprofita cyane kuba bacisha abawinga ku mpande ariko Espagne nayo ifite abantu bakanira ku mpande Carvajal na kukurera biraza kugorana so urigira inama Southgate wamugiriye inama kujya kuva kimanga ko ari guhindura ko yahindura umuntu umwe kuri 11 agakuramo hagati ya Foden na Saka umwe akavamo kuri 11 agashyiramo umuntu wihuta byibura ufasha Harry Kane iyo ushaka gufasha Harry Kane kwirinda kugarukamo hagati cyane kwa Kabaro kuko niyaje kwa Kabaro kugira ngo azazohereza imbere ekipe y'Ubwongereza ni ekipe ifite amashots make yaba yaratere muri box make cyane yaba on target yaba off target muri make presence yabo muri box biragoye cyane biragoye so mu gihe ubwongereza bwa profita kuza kugera aho ngaho nibwo bishoboka ko hari ikintu bakora kuri Spain kandi nabyo bugariye bakazibira nta mahirwe n'ubundi bagakomeza kuri ibyo bindi bamenyereye bakagera ku penalty
cyangwa umunyespanyoli yabica. Biragoye, biragoye cyane kuko n'ababigerageje kuri Espanya byarangiye batsinzwe. Ubwo Denis gusa bikomojeho waruteze amatwi wabyumvishe byose, ubwo ibyo noneho biri mu Bongereza Espanya ya Kexploita, nubwo rero numvishe mwese musa nk'abahamahirwe, noneho ubwo De La Fuente niye nama wamugira kugira ngo ahita hengeka Bongereza abarangiza hakiri kare. De La Fuente ntekereza ko nta kintu afite guhindura ku mikinire yatweretse aba Badage, aba Faransa, za Croatia, za Italy. Yagiye yitwara neza kandi agakina umukino mwiza urimo kwataka. Gusa Espagne igira ikibazo kimwe, imidefendire yayo igi ntabwo nyemera. Hari ukuntu idefanda nabi ku buryo uramutse uri ikipe yataka cyane, usibye ko byaba iby'iminota ya nyuma Badage birangayeho iriya match ya kimwe cya kane ubundi iba yarabatsinze. Kuvuga ngo rero akora iki? Nta kintu afite cyo gukora, akiniye umukino nk'uriya yakinnye ku Bafaransa. Kuko Abafaransa nabo mu Ngereza bahuriye ku kintu kimwe, kudefanda, gutsinda byo ni inkuru. Usibye ejo bundi twabonye Abongereza batsinda 2-1 Abaholandi, ariko nabo kubona igitego ni inkuru, kudefanda byo barabyumva. Ariko Espagne uburyo twabonye ni ekipe ishoboye ku exploiter defensier yose, ishoboye gushaka ama espace nk'uko nahoze mbikubwira kare. Hari ukuntu bakina umukino wabo babona wazibiye wakoze urukuta bw'abakinnyi nka batandatu kuri defense, bo basubiza bari inyuma, ko basubiza bari inyuma baragukurura, ko bagukurira inyuma bafite ubwana bwihuta, ubwo bwa Lamine Yamal, ba Fabian Ruiz yahoze avuga, ya mikinde ya Rodrigo, uburyo aba yabaye leader ya defense. Twabonye nitwara neza muri iyi minsi, ntabwo akiri Rodrigo ukizamuka cyane nk'uko azamuka muri City. Muri Espagne ubona ko yabihariye Fabian Ruiz akore nka moteri, hanyuma na Olmo akomeze yizenguruka. Hari ukuntu rwose ashoboye kuba yaba leader ya defense, kuko ataba yari leader ya defense yaba Aymeric Laporte ndetse na Nacho, imyaka ni myinshi, haba agashya, agashya kaba wa mugani wa kazungu hakorwa agashya. Nuriya muzamu bamaze gukora amakosa abiri, uwo bita Unai Simon ariko nawe usibye amakosa make agere kuri ni umuntu ushobora gukora save utatekerezaga. Twajya kuri gatatu, impamvu na defense yawe bigorana, ugasanga hariyo umuntu nka kukurera iyo wamuhuje n'umuntu muremure nko kuri baro z'imitwe zaziye hejuru, uriya ruhande ntabwo abasha kurudefanda, umuntu ushoboye mukubita umutwe ukaba winjiye. Niyo kiriya gitego cya Kromwani rega niwe cyavuyeho, yari kumwe na Kromwani muri box arazamuka aramusumba tayari kiba cyinjiye. Hari n'ikindi bari bamutsinze kimeze kuri, usibye ko nahise Simon yahise ashyira baro muri koroner. Bivuze iki rero? Rodrigo n'umuri nakomeza gukina hari akaba leader ya defense, agasa nk'ukingirira defense bari abahungu bandi bo ba Fabian Ruiz, ba Daniel Olmo. Daniel Olmo ngira ngo akina inyuma y'umwataka Carvajal, inyuma y'umwataka Morata, aci ibumoso umuntu bita Kairo karaza guhura n'ibibazo atigeze ahuriraho nabyo. Araza kurya amacenga menshi cyane, ariko aho ngo akomoje ku mbaraga za Spain cyane muri make kugira tureke tubageze n'igihe umusaruro uretse tujyane n'ikibazo neza. Hari byo ibinyamakuru byinshi abasesenguzi benshi hakurya none babireba kuturusha bariyo, nubwo natwe twicara tukabireba twabisesengurega, ariko akenshi dushingira nk'abantu bari bariyo ibyo babonye koko. Bakavuga ati Espagne warukomaje kuri defense ya Nacho n'umuntu witwa Laporta imyaka ni myinshi cyane, ariko bakavuga ati kwera ikintu cya high line defense, kwa kundi kipe iri muri possession, of course aba defense barazamuka n'umuzamu akazamuka cyane, gusa bari bakomaje ku kintu cy'impande z'Abongereza, uvuga ati ntibihuta cyane, kandi bugiye bafite umuntu nka Hurricane hari uburyo ashobora ku droppinga akabafasha mu kubona imipira ihita bahereza birukanka nyuma y'abadefanseri. Ntabwo Abongereza icyo kintu bagikoresha, tukaba twabona nk'umuntu nka Southgate hari change ziba abantu nka ba Foden gukoresha, tukaba twababura mu mukino cyangwa se akaba basimurwa hakiri kare, abasore nka Anthony Gordon bihuta tukaba twaza kubabona, ba Jared Bowen babimenyere muri West Ham bakina bihuta mu mpande tukaba twabona mu mukino. So na change ni bubi kuko na Abongereza amaze guhindura display ya game inshuro eshatu uko atangiye. Amaze gukina mu matsinda yakinaga kane
kabiri gatatu umwe. Hanyuma muri muri knockout muri abakirana na Slovenia yakinye kane gatatu gatatu. Amazon kuri France arahindura kina gatatu kane kabiri rimwe. Ahubwo buriya no kuri Slovenia yakinye gatatu gatatu kane kabiri. Lena Napoli niko yasohotse ariko ntago yigeze abikina. Abikinye kinisha abadefanseri batatu hafi match zose. Ibyo abikinye vyonde kuri match yanoze abikinye kuri kandi bira bintu by'abadefanseri batatu kuri ekipe ifite attack ikomeye n'abawinga bakomeye nka bari aba Espagne. Ntabwo yakora. Ntabwo bikunda. Ni wenda naciye mu ijambo gusa namunganiraga. So nkuko Deni nyine yarabivuze ngo ku badefanseri batatu ntabwo bikunda. None ukagerekaho ukishyiraho iyi mediane ya mediane ya mubyo yazize birimo defense ya Atro. So ubu kavuga kuri iyi mediane ya Espagne ifitemo Olmo uri creative cyane, akajyamo Fabian Ruiz wabonye ko acunga kuri match ya y'Ubudage abona uburyo akuraho abakinnyi batatu gahita bagenda rimwe agahita asubiza ballon imbere. Aba Espanyol bafite abakinnyi batanu bose bafite assist. Bafite assist muri El Nero y'imikino itandatu Yamara afite assist eshatu, Nico afite imwe, Pedro afite imwe, Olmo afite ebyiri, na Fabian Ruiz I think afite assist imwe. So uribaza rero ama assist batanga baba bageze imbere. Abongereza bakina batanga espace. Ni Bellingham muzamuka, ni Foden muzamuka, ni Saka, ni Nuza uri imbere, ni Harry Kane. Ni maino ushobora kuza akagufasha kuba yaguma na balo akaba yanayijyana nyine ku mpande akaba yazamuka na balo bigatuma na Harry Kane aguma imbere. Ariko mu gihe Ubwongereza bwa tushaga tubukajya buzamuka gutyo n'abakinnyi mediane ifite ntuza Spain. So biraza guhita bigura cyane ko iyi display ya gatatu kandi yakiza kari yari buze gukina kuko niyo yakinishije ku France baza kwitwa banagaragaje match nziza. Abongereza ngiye ngo kuva batangira nibwo bakinnye umukino nubwo batatsinze ibitego ariko byibura bari bagaragaje umukino. So igicoboka nuko aramutse na ikintu cyasohoka Ubwongereza nukuza gukora impinduka yenda bagize agakora substitution hakiri kare kuko abakinnyi bari kuva kuri bench na bari kumufasha nabo ndi match yo abakinnyi bari kuva kuri bench na bari kumufasha. Dennis tubyaza igihe umusaruro Abongereza gusa bigarutseho turi kugaruka n'abandi kuri mbaraga za Espagne cyane. Ariko se igihe Southgate yabazanye approach yo kudefanda akubaha Espanya twayitakagije kuko ni ikipe ifite ubushobozi bwo kugumana baro bakwentimida baragusatira none ntitwiteze kubona Abongereza ndetse no gushaka mu Espanya ntitwiteze kubona Abongereza tugiteye ngo wa defanze mu buryo cyangwa ubundi rero ntabwo twabona nka Southgate cyangwa se iyi approach yo kudefanda bakubaha Espanya baga profita bya byuho by'inyuma twagarutseho by'uko bazamuka cyane ku kintu cya high line defense aba defenseri babo bose baba baje mu gufasha abakinnyi bagenzi babo mu kudistribute umupira n'ubundi rodira bari imbere and then bagakoresha izo mpande b'exploiter uburyo bw'ibitego byakundi ya approach abari saka kubongereza cyane. Yego wenda kubongereza bo cyo mbona bakora icya mbere babashije kubasha kudefenda ariko bagahindura umutoza Gareth Southgate agahindura defense y'abadefenseri batatu mu rwego rwo kugira ngo ahagarike ziriya mpande za Espagne agerageze mu by'ukuri kuzigabanyiriza ingufu kuko buriya umukwataka imwe mu ntwaro nziza yo kudefenda kuko buriya watatse umuntu cyane nta nubwo nawe abona uko akwataka. Ariko se twabigarutseho aho byaba bimeze nko kwivuguruza iyi Espagne iratakwa impamvu nayo ingarutse kuri ako kantu nayo nkubwira icyo Ubwongereza bwakora ni uguhindura icya mbere iriya defense yabo iriya approach yo kudekoresha abadefanseri batatu inyuma. Ikindi cya kabiri Abongereza bakora kandi barabishoboye kuko bafite aba left back aba fullbacks bakomeye ndavuga abakinnyi bakina ku mpande zombi z'inyuma beza ubwo ndavuga ba Kyle Walker nkavuga Luke Shaw Kyle Trippier uruhande rw'umuso rwa ntago bikora cyane ntago bigoranye cyane hariya kuko bashobora no gushyiraho bagihi bakahatera muri defense agashyiramo John Stones ndetse none se Dennis reka tujye imbere ukuntu
ubwo anga ndi kugaruka ku kintu mwagarutse ku mbaraga za Espagne twabyumvise nta kipe nta kipe yataka ni ko so nizo ntangiye kugaruka deni mwungane wa ngaho gato sibyo ikintu gishoboka ku bwongereza gishobora kuza kwihamayirwe approach ya gatatu deni yaravuze ngo nuko yayihindura gatatu kane kabiri rimwe ntagaribuze guhindura ikiri buze guhinduka nuko araza kuza guhindura akuremo Trippier ashyiremo Luke Shaw. So igihe rero aza gushyiramo Luke Shaw aze kumaintaininga ko abadefanseri batatu baguma inyuma hanyuma asabe ko Maino ko niwe yirinda kuzamuka abahagaranye na Declan Rice inyuma ahe uburenganzira Bellingham azamuke Luke Shaw naze kuzamuka ku ruhande na Kyle Walker ariko mu gihe Maino aza gukina kwa kundi hajemo na Luke Shaw ukunda kuzamuka cyane bagasiga abadefanseri batatu inyuma mu gihe bari gukoresha gatatu kane gatatu kane kabiri umwe biraza guhita bibaho igishoboka ni uko bakina gutyo Luke Shaw akaza akajya azamukira ku mpande na Kyle Walker akemera Kyle Walker akazamuka hamwe abadefanseri batatu ubwo umwe agasigaramo hagati bandi akajya bajya gufunga impande za Yamai na Nico ariko bigasaba ko na Declan Rice na Maino bataza kuzamuka cyane bataza gusigamo ama espace mu hagati ubwo binsubize kwa Denis n'uwundi ari kuvuga ngo noneho ngo yahindura approach agakoresha abadefanseri bane inyuma ko agarutse ku mpande nziza za Espagne Nico na Yamai urishwa ko Stones na Gehi abo babiri kuri Luke Shaw tuzo zamuka kuwa wakinye kabiri wari wese ubwo urumva bajye muri linye y'abantu bya byose ari kuzamuka nawe nubwo yabatazamuka cyane urishwa ko bafunga izo mpande koko babihagije abo babiri bari hagati urumva nubundi reka abungiriza nubundi bafite yaba Declan Rice ndetse na n'uyu muhungu kuri Maino na abakaseri beza habwo rero bakeneye gukinisha abadefanseri batanu kuba abadefanseri batanu yego baradefanda ariko hari ukuntu bagabanya ingufu mu myatakire kandi buriya mu myatakire niba warabonye ubona ko Espagne yaba abafaransa bagerageje kuyidefanda biragorana kandi tuzi ko ari mu makipe yitwaye neza mu buryo bw'imidefandire muri yero biragorana icyiza cyaba iki rero cyaba kongera ingufu urumva muri atake urumva bakataka cyane bagerageza ku exploit iriya defense ya Spain iri weak tubona iri weak urumva hanyuma muri uko kwataka bizabafasha no kugira ngo Espagne itabataka cyane hagira imbaraga reserve ishaka kuba defender hanyuma bagerageze kuyataka muri make uravuga uti Espagne ikoreshe nakabongeza ikoreshe approach yo gutanga abanyespanyoro mu mukino babatake ku buryo babuze uburyo bwo kuza kwataka yego hanyuma ba exploite n'iriya defense ya Spain bayibonemo igitego wenda ashobora guhindura systeme nyuma yamaze gutsinda akaba ya defender ari cyo arimo kurinda ibyagezweho ariko ku defender n'iriya Espagne ishaka mu space kaba yakubonamo igitego byaza kugorana akoresha ziri amande z'icyane kuko arazifite afite Bukayo Saka afite Phil Foden afite Harry Kane imbere afite Jude Bellingham uri inyuma y'umuzamu bakwakijeho umuriro imbaraga wabona zo kubataka n'izi wenda ugize amahirwe bakaba bagarutse bagaruye forume bakamenya ko bageze finali kandi bafite idarapo ry'igihugu bagomba kwandikisha izina ryabo bakora amateka yo guha igikombe cya mbere cya Euro ikipe y'igihugu yabo ntitureba hazaza tuvuga dushingiye ku byo twarebye n'ubundi ngubwo gusesenguza kuri uyu mukino ubwo tubazo twanyuma tubivamo twihuta mwanya umukinnyi wo kuza kwitaga ku ruhande rw'Ubwongereza yabande gusa ku ruhande rw'Ubwongereza ushobora kuza gukora itanu kabisa wagiramo inama aba defanseri mediane ndetse na abakinnyi muri make ba De La Fuente wabwiye ati mwe masuriya Abongereza nkurikije uko bagaragaye nta mukinnyi udasanzwe keretse umukinnyi ushobora kuva kuri bench umukinnyi wese wava kuri bench ku Bwongereza ashaka gutanga kugira itandukanye yaba threat ikomeye umuntu wese ava kuri bench ifite bench nziza naho kuba ari bubanzemo bo imikinire uburyo bari gukina nta ntago bari guproduce muri make ntawe kwitega Bukayo Saka nta kintu ubonamo ba ashobora gutungurana ariko nkuko ushaka kuvuga ngo ngekipe ende kavuga ati nka ekipe ya Portugal ifite Leao witwaye neza ushaka kuvuga ngo abadage bari bafite imupetari yitwa nde Abadage Witz na Musiala Witz wo muri
muri Leverkusen. Cyangwa nyine bafite aba n'abakinnyi batitezwe batari bitezwe ibintu byinshi ko ashobora gukora itandukanyizomo gato. Ariko abongereza bo nta uri kubona ko ari kinyuranyo bitande bose ni same level. Dennis ubwo ku ruhande rwa Espagne Southgate abe maso kurinde yitegende abasore babe maso kurinde muri Espagne. Iziri ya mpande n'ubundi nahoze mvuga ni uwo Nico Williams n'uwo Lamine Yamal cyane cyane kizigenza twabonye ko mu by'ukuri nka 70% y'intsinzi za Espagne ayigira mu ruhare ndavuga Daniel Olmo abo bakinnyi uko ari batatu ndetse na Muzehe Carvajal hakwese bitarangira ubuze 11 bose ariko nyine mvuzemo nk'abane b'ingenzi gusa uwo twakitega ni Yamal nawo na Nico Williams gusa kuri Espagne kuri Espagne nari mbonye wagira ngo ari cyo ashaka kubivuga oya ntabwo nari ngiye kuvuga kuri abo bakinnyi ahubwo nari ngiye kuvuga kuri ero ijya gutangira nari ngiye kuvuga ngo Ubwongereza n'ubundi butangira buri gihe ari amahirwe kugenda bukurira mu irushanwa aho abongereza nabo bavugaga ariko numva na sekipa bavuze ngiye kurira mu irushanwa abongereza nabo ugenda bakurira mu irushanwa buri abongereza batangiye nawe bagenda ba struggleinga n'ejo ndi kuri match bashobora kuza gutungura y'abahorandi bara struggleinga ariko ibuke ko bishe match y'abahorandi burundu burundu uti bakinaga burundu burundu abongereza nabo nabo kwitondera ndashaka ko badafite amahirwe nda kubyo bakinnye ariko umutoza wa Espagne nawe agomba kwitonda kuko abongereza nyine ashaka kuba bagize muri muduko none ashaka kuba batwara igikombe dupfundikira gaseke umuntu bita Jude Bellingham umunsi ashaka kuza gukina match y'amateka ubwo nanjye ku ruhande rwanjye abo bose mugarutseho ni nyenyeri hari ibyo bagiye bakora ariko hari umukinnyi turi kurenza amaso gusa yari yamugarutseho kare yitwa Daniel Olmo Silent Kira ntavugwa cyane ntapika cyane ariko niteze ko ashobora kukinyanyo score prediction yawe dufunga prediction 2-2 bya Spain kuri kimwe cyabongereza Dennis prediction iti prediction irangoye ariko ndikubona 2-2 bya Spain kuri kimwe cya kubusa uko Espagne nibonamo igitego ikayitsinda cya kabiri nta gitego ubwongereza buratsinda match yarangira gutyo birarangira gutyo ubwo nge ndikama seka bisaba bijya hose ndaze gufana maso nge ndara banayerekejeho bita muri Copa America kuri Argentina ariko nanone kanongereho akantu abongereza